Bamenya ubundi asanzwe atubwira inkuru z'amafilime. Ubundi rero ukuntu twafataga ibisiga kera muri za 70. Ufite ikizibi. Muri za 70. Uretse muri iyi nkuru wikongera, niwongera kuvuga ibintu Muri 70. Uvuga ibyo tubonesheje amaso yacu, ufashe inyama witerera hejuru. Ntabwo ari muri za 70. Wari uhari. Twazigaga inyama ku rudodo, tukajugunya hejuru, yamara gufata ya nyama ukamanura akadodo gake gake gake, kikaza cyakugeraho ugahita ukibaga. Kitavamo se? Ntabwo cyavagaho, iyo nyama isize siporo. Ngo ifite roti ni umutsi. Pascal, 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 Pascal. Cyabibonye sitari. Iyi ni inshuro ya nyuma, naho byanze bikunze. Bahita gute? Cyaje cyaje. Bahita Pascal. Pascal. Ibiziriti noneho mbona natangira kubeshya. Noneho iriya yababwiraga muri 60 n'ukuntu boroheye ihene, bakajya bayiha amashunushunu, nyuma bakayiha amata, noneho ngo bazana izindi hene ikajya izibwira ngo mujye ku mpande hirya hirya hirya, bazana ibyatsi ntibirye, ihitamo noneho kujya yirira iki? Kujya yirira ngo imitwe y'amafi. Nahamagaye nyiri ihene, muraho muraho.